Yewe, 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 wowe! Ye. Wowe mpingira umumemete byawe. Ahantu mpaguze na Kalisa ejo bundi mu cyumweru gishize. Kalisa? Ariko abatekamutwe ntimwagwiriye ye. Oya, ibyo bintu ntabwo mbyumva. Déjà azamuka, avayo, vayo hano. Oya, vayo, njyewe ntabwo mbyumva neza. Ni gute umuntu akomera ni gute umubwira ngo umurima ni uwawe, ngo warawuguze? Uyu murima singuguza na Kalisa, abagabo ntibahari. Ufite icyangombwa cy'aho waguriye? Icyangombwa cy'ubutaka ndagifite, we hari icyo ufite? Njye nanjye ndagifite. Noneho ubwo Ahubwo ngubwo ahubwo tuzabyerekana. Ahubwo buretse, uraje urabibona. Oya. Ndaje ndagucisha amafaranga kandi urabibona. Tuzabyerekana, tuzabyerekana. Oya, ndaje ndagucisha Wowe uri mu amafaranga. Ubundi wowe waje uturuka he? Umeze nk'abavuga ngo naguze ngo muri uyu mudugudu ngo nta kintu ngo nabahaye. Gabanya ubugegera, gabanya ubugegera, gabanya ubugegera. Warawuguze ntihaboneka abantu babigaragaza, n'ibyo bintu byabereye hehe, byakozwe n'abantu? N'abasinye barahari. Ndagucisha amafaranga nyamara nubwo mbikubwira ukabica amazi. Ahubwo wowe urashaka kunyiba. Ndakwiba gute? Baburetse, biraje byose birasobanuka. Noneho tuzafata ibipapuro tubyereke abantu, turebe noneho ufite amanyanga uwo ari we. Ariko ubundi Kalisa tuyahaganaye ubu ngubu? Kalisa, Kalisa, Kalisa utuye hariya ruguru mu mudugudu, ntabwo Kalisa umuzi? Oya, ibyo bintu ntabwo mbyumva neza. Kugira ngo njyewe umpingire umurima, umurima mu nzi do n'ubu ngubu n'imyaka ivuyemo ni njye wayisaruye, noneho urambwira ngo Aho waraguze. urabeshye, aho urabeshye. Okay, noneho reka nze tuze Aho turebe noneho. urabeshye pe. Ndaguca amafaranga. We, Ariko, reka umva. hagarara. Yewe. Hagarara wa mugabo, hagarara, ngwino udukize. Ngwino udukize. Ngwino udukize. Njyewe uyu mugabo nakubwira ukuntu bimeze, kubwira ibibazo ukuntu Wa bihagaze. mugabo we. Ako se bimeze bite, abantu b'abagabo? Umurima nawuguze na Kalisa mu cyumweru gishize. Kalisa ni uwahe? Kalisa, Kalisa, Kalisa utuye mu mudugudu hariya ruguru. None uyu mugabo atangiye kuvunga umurima ngo ni uwe. None Oya, ahantu oya, mufate vuga yuko ari ibyo. umutekamutwe. Njyewe ngutekaho Arimo umutwe gute ariko? arambwira ngo imyaka yavuyemo Imyaka? ngo niwe wayihinze, havuyemo iyihe myaka? Hama se ubu ntabwo ubibona wowe? Ni gute wovuga nk'imyaka? Ariko abo mujye musobanuka nk'abantu b'abagabo. Oya, No. imbuto twahinze Mu bagabo bari baharugura ntabwo uyu Ubu uyu se? mugabo ntabwo yari ahari. Nta nubwo muzi usibye Oya, no kuvuga usibye no ari- kwibaza ibindi, ubaye utanambajije ibyo, ugaterura ukareba n'ibyasaruwemo, ntabwo wabibona. Bushya ibishyimbo, ibi ntabwo ari ibishyimbo. Byaba ari ibishyimbo, ndakurahiye. Umva, bakize nk'umuntu w'umugabo. Reba, ubu si ubunyobwa? Ibyo ngibyo ntabwo. Ubu Ubunyobwa ntabwo Ubu ni ubunyobwa bwasaruwemo mbere. Ubu ni ubunyobwa, uyu mugabo arabeshya. Oya. Wa mugabo Oya, we. ibi Ubu bintu si ibi bintu ubunyobwa, ubu si ndamucisha ubunyobwa. amafaranga. Umugabo umurima Ibisa ni wawe- ibishyimbo. Hasi ubundi we ko Umurima wawe ugabanya. ubundi we ko nguhamagaye ngo uze udukize nk'abantu Ngenda urimo shaka kurengera kubakiza. uriya, ni ukugira ngo Ngenda ugende. shaka kubakiza. Abantu b'abagabo mufatana no mu mashati, mugatongana nk'abagore muke. Njyewe narwanya nawe? Oya, ahubwo njyewe ndaje ndamuca amafaranga. Umurima wawe Kuko njyewe ntabwo mbyumva neza. Wowe waruhinze ubundi niwe Okay, wahinga. niba udashobora Nsanze ko kudukiza hariya ndimo guhinga. Urumva, umva ambo. Arampamagara, Ah, mwitabye. Wewe muretse, ndabona mwebwe mwamaze guhana ibintu, mwaciranye amasiko. Niba udashaka kudukiza inzira Ibyo ngira wari ufite. nabyumvise Komeza ugende. kare. Wikwirwa unsobanurira, wikwirwa unsobanurira, narangije kubyumva. Wahingaga hehe? Dore nahingaga hariya hepfo. Ah, reka tujye kuhareba. Wa mugabo we, iyi si imbago, iyi si imbago. Imbaga, ariko imbaga ibi. Ariko se wa mugabo Njyewe ntabwo Wowe mburana ko imbago, mbona ndaburana bidatwara. umurima. Niba Ndaburana umurima. Niba imbago yawe ari iyi, Ndaburana umurima. Mwambona wahinze ruguru iyi. He, ruguru iyi ni mu wawe. Ubundi waguze hepfo cyangwa waguze ruguru? Waguze hepfo cyangwa waguze Ni ahangaha naguze, njyewe ni ahangaha naguze. Wibesha umurima None se rero gute? usubire kwa Gute kugurishije. wibeshya umurima? Wibesha umurima, usubire kwa Ubwo kugurishije. turajya mu bayobozi badukirana. Okay, nta kibazo. Niba uzi na nomero z'umurimo wawe nazo zivuge. Turajya mu bayobozi badukiranure. Sawa. Ntabwo bishoboka, nabyo Ubundi mu bigomba bantu bashaka nabyo kugira bigomba amafaranga. Ibyo ngibyo gusobanuka. ntibikemurwa n'abayobozi. Bigomba gusobanuka ibi bintu, kuko njyewe ntabwo nabyumva neza. Ibyo ngibyo mugomba Umuntu arampingira umurima. Ibyo mugomba kubikemura. Papa, karame. Uretse ibyo murimo ni ibiki? Ase Uzi ibintu byatubayeho? Byagenze Noneho bite se? Bwa kangahe? Bwa gatatu badusohoye mu nzu. Noneho ibintu byacu byose babisohoye, babishyize hanze. Ubwo sinzi ukuntu, sinzi. Ese ubundi iki cyana cyo Ngwino kibitwaye tugende. kimeze Si gite? umunyamitungo. Uyu mugabo ni umunyamutwe. Nica he?